kwisobanura mba narisobetse ariko uyu munsi narindiriye Imana ndababara ariko uyu munsi sinkibabara ndanezerewe kandi Imana yasobanuye ibihe ndasobanutse ikintu cyitwa gusenga gutekereza neza ndetse no kutibura biragufasha bikakujyana bikakugeza aho ugomba kugera bikakubwira ngo cyagiye nibuhoraho ari amahoro yawe nibuhoraho ari ibyishimo byawe komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe umutima uranyuzwe ndanyuzwe mu mutima. Izina rye ni Aline Gahongayire, umuhanzi w'umunyarwandakazi w'umuhanga wanditse izina ritazasibangana mu bakora indirimbo zihimbaza Imana zikoranye ubuhanga ziririmbye neza kandi zikora ku mitima ya benshi. Muri iki kiganiro aratanga ubuhamya budasanzwe, ubuhamya bw'ihozo, ubuhamya bwomora imitima, ubuhamya bwigisha ubumuntu, ubuhamya bugaragaza idini nyakuri iyo ariyo mbere yo kuba iyihurirwamo na benshi, ubuhamya bugaragaza ko utarisobanukirwa uba ntawe uragera, ubuhamya bwo kurenga ibituziga, ubuhamya bwo kumenya Imana nyakuri, ubuhamya bwo kugendera mu nzira ihamye, ubuhamya bwo kuba wowe ariko ugaragiwe, uyobowe kandi ushobozwa na Kristo. Tumutega amatwi. Ndashima Imana, ndumva ni iby'igiciro kuganira n'abantu benshi cyane batandukanye, nta mpamvu yo kwibyigisha ibitubyiga, ahubwo ni umwanya wo kwitekerezaho, kongera gushaka umwanya muri wowe ugatunganya ibizagufasha mu rugendo rw'umwaka. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, mfite indirimbi ibihumbi, ntarindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Iyo ndirimbo yafashije abantu benshi cyane. Muri akanya uriyumva umeze gute mu by'ukuri? Nagende no gukora karirimba. Ndashima, ndanyuzwe nyine nk'uko natangiye mbiririmba, ariko igitumye numva yuko meze neza kandi merewe neza nuko ndi kubona imbaraga z'Imana cyangwa se imigambi y'Imana singi kuri njye gusa ahubwo kuri twese. Urabyibuka igihe nk'iki ngiki muri 2020 ntago byari gushoboka yuko umutumirwa we wese agera kuri Radio Rwanda kubera icyorezo cya COVID-19, ariko uyu munsi ndashima Imana byibuze yuko hari abanyarwanda bamaze gukingirwa. Ibyo byose ni ibintu nashima Imana, ni ifatiro ry'ibyo nashima Imana, mvuga ngo Imana nyamara yarahabaye. Ubundi wisobanura gute nka Aline Gahongayire? Aline Gahongayire ndi umuramyi uririmba indirimbo zihimbaza Imana, ariko the most ndi umuntu w'abantu. Buhoro buhoro uko umuntu agenda akura niko agenda yisobanukirwa, kuko iyo ntabona umuntu numva ntuzuye. Ndi umuntu w'abantu, nkunda abantu, kandi ndi kwiga cyangwa se ndi kwitoza kubaha, si kuvuga ko ntubahaga ariko kubaha cyane uwo ari we wese, kuko naje gusanga yuko umuntu wese Imana ishyize mu nzira yawe, umuntu wese akagutwara kuri moto akakugurisha inyanya mugahurira mu bukwe, uwo muntu niwe mugisha w'ubuzima bwawe. Ndi kugerageza kwiga kubaha no guhesha agaciro umuntu uko byashoboka kose. Ibyo byose binajyana no kwicisha bugufi no kutiremereza. Yego, nta n'impamvu yo kwiremereza, kuko iyo wiremereje uba uri kwirushya, iyo wiremereje uri urishyiraho umutwaro, kandi ubundi nta mpamvu yuko wakwishyiraho umutwaro, kuko ku isi ubutaka rimwe na rimwe bujya budushuka ukagendera ku butaka, ariko ujya umenya yuko igitondo kimwe bushobora kuzakubika, ubugendere gahoro. Aho bisobanuye mu buryo bw'umwuka, noneho mu buzima busanzwe Aline Gahongayire ni muriki? Mu buzima busanzwe Aline Gahongayire ni umubyeyi, ndi umunyarwandakazi, nkaba ndi umubyeyi w'abantu benshi batandukanye, kuko ngira umuryango witwa Ndi Neza Organization, aho dufasha abana ndetse n'ababyeyi n'abari mu zabukuru. So rero kuba nitwa umubyeyi nuko mfite impamvu, mfite abana barenga 100 banyita mama, ndetse n'abandi bari ku ruhande
nicyo kinyemeza yuko ngomba kuba umubyeyi kuko ndi umubyeyi mpagaze hano ndi ijwi ry'abo bana ndi umubyeyi wabo so hanyuma y'ibyo rero nkaba ndi umuhanzi nkaba ndi n'umucuruzi ndi business woman hanyuma y'ibyo ngibyo se ikindi ni iki Ferdinand yego ubundi ni ryari wiyumvisemo impano yo kuba waba umuhanzi ku myaka yanjye 12 nibwo byakomeye cyane ko nibwo nagiye muri korali ariko mvuka mu muryango w'abahanzi nyogokuru n'umuhanzi naho nagiye nkurira hose iyo ntabyinaga nabaga ndi kuririmba naba ntari kuririmba nkaho wenda banyigisha gufuma ibintu nakuriyemo mbikunze kubera ko mfite aho mbikora ariko ku myaka 12 nibwo ninjiye muri korali ntangira kuririmba nanjye fata mikro ndaririmba birakunda baratwigisha kuva uwo munsi rero numvishije yuko bya bintu bishoboka mbijyamo kandi byarambiriye indirimbo wasohoye bwa mbere yitwa hari impamvu pe hari impamvu pe zo gushima Yesu hari impamvu pe zo gushima umwami niyo ngiyo wari wabitewe n'iki icyo gihe impimbi iyo ndirimbo nanjye ntabwo nzi ko nahimba twagiye mu masengesho tugeze mu masengesho ntabwo nzabyibagirwa imbebe inyura hejuru imbebe inyuze hejuru cyari ikintu gikomeye cyane nanjye na mutoya ndavuga imbebe inyuze hejuru ariko mbura ibitotsi muri uko kubura ibitotsi niho ndibaza ibibazo byinshi by'ubuzima ariko nsanga burya mbere y'uko nibaza ibyo ntafite nimbanze fate ibyo mfite bigira impamvu zo gushima Imana naho natangiye kwandika rero indirimbo irasohoka bihuze n'ubuzima bwo muri iki gihe nabihuza cyane kuko ubuzima tubayemo muri iyi minsi Ferdinand buragoye ntabwo nakubwira ngo ubuzima tubayemo burakoma amashyi kuko uyu munsi harimo sakirego nyinshi wenda kera zarabaga ariko ntabwo twari dufite social media uyu munsi rero hari ubuzima bugoye abantu butari n'ibigaragara iyo mvuga ibi ngibi wenda umuntu ashobora kuba dukurikiranye avuga ati ngewe wenda sindi guhinga umurimo wanjye byagenze gutya ntabwo ndi kubona imyaka ariko uyu munsi ibyo si byo ndi guha agaciro uri inzara yashira ariko ubugome nicyo kintu kikabije kandi kiganje aho usigaye ubana n'umuntu yibyarira umwana agahindukira akamusambanya akamutera inda hari abantu benshi bari kudukurikira babyicaranye umubyeyi akaba ari umubyeyi avuga ati ndi umubyeyi se uriya mwana uzavuka nzamwita iki ni umwana w'umugabo ni umwana wa se ese uriya mwana azitwa iki hari ikintu kiriho ibyaha bibi cyane ugasanga ari ibyo bivunnye umuntu kurusha kubura akazi burya ushobora kubura akazi ukagira crise ariko ukagira gutya ariko uzi kuvuga ngo nibyariye umwana wamubyaye niwe ugiye kumusambanya hari umuntu ushobora kuba dukurikiranye ari umubyeyi ibyo bintu bimubaho izo case turazumva ni kuvuga ngo rero biragoye ariko muri ibyo byose komeza umutima wihagarika umutima igihe cyo guhagarara k'umutima kitaragera wihagarika umutima ahubwo sobanukirwa neza ko hari uburenganzira ufite mu gihugu uri umugore unkurikiranye uri umugabo unkurikiranye uri umwana unkurikiranye uracyari umuje unkurikiranye aho kugira ngo wiyahure cyangwa se wumve yuko bikurangiriyeho sobanukirwa uburenganzira bwawe muri iyi si muri iki gihugu ubukoreshe numara kubukoresha uzarenganurwa hanyuma icyo kiraro nugisimbuka uzahura n'ibindi bibazo ariko umutima wuzige kunyurwa ari ubwo bavukiye navukiye Remera Rukoma muri Kamonyi ku itariki 12 z'ukwezi kwa 12 1986 saa sita ubundi agakiza ni iki ni ukuri k'umuntu n'Imana agakiza si kuririmba agakiza si ukubwiriza ahubwo agakiza ni ukuri k'umutima w'umuntu n'Imana ye niba uzi agakiza ke kuko ushobora kuvuga ngo gahonga aririmba neza urakijijwe ariko mu by'ukuri ibikorwa byanjye bidakijijwe rero ngiye agakiza ngafata yuko ari ukuri kuzuye hagati y'umuntu n'Imana ari ubundi usobanura gute Aline wo ku mutima na Aline ndi kubona ubu ngubu cyangwa se abandi bantu bahura nawe umunsi ku munsi ibyo bintu bihuza gute umutima ni mugari umutima ni muremure ariko ntabwo nakubwira ngo umutima namanye niwo mfite kuko iyo urushijeho kwegera Imana hari ibintu bimwe na bimwe bigenda bikubera ubusa ukavuga uti kuki ariko ubundi nshobora kwanga umuntu uyu munsi rwose ikintu cyitwa urwango kuri njye nkibona rwose nka pubera ariko kera numvaga kukwanga n'inkwanga biri bugufungire inda nturye cyangwa akanwa ariko uyu munsi kukwanga ni umutwaro ahubwo mpitamo kugira gute kuko wabarira nkakomeza gusa umwanya wanjye ntabwo nsubira kuwuguha iyo wampemukiye ariko si inkwanga rero ugasanga ibyo mu mutima bishobora no guhindura iby'inyuma ari niwe inyuma nyine n'uyu mubona n'uyu uri kubona Ferdinand ariko ndi umuntu ukunda abantu ndi umuntu ukunda kugabura ahantu hose abantu bari turye tunywe twishime sinkunda kubona abantu bababaye nubwo ibibabaje bihari ariko ngerageza kuzana umucyo w'umunezero kuko igishoro cy'umunsi n'umwuka duhumeka iyo igishoro cyabonetse
n'ibindi byose biba hari igihe abantu bajya babona Gahongayire bazi ko ari umusirimu uburyo aba yiyitayeho ku mubiri n'iki ahantu hose mbese bakaba bati Aline kwinjira mu gakiza muri ubwo buryo aho ngaho ntabwo yaba atekereza no kuba yajya no mu zindi njyana akaba yanahimba indirimbo zitari iz'Imana ibintu nk'ibyo ndakumva icyo ushaka kubaza kubera ko bazi ko nyine abantu baririmba indirimbo z'Imana hari ukuntu babashushanyije ariko icyo ni igishushanyo ntabwo bishobora kumbuza kuba on top koze ntabwo ushobora kumbuza kuba on top ngo niba hagezeho Superwax niba afite ubushobozi bwo kuyigura ndayigura niba mfa kuba bitancira urubanza ariko kimwe mu kiranga umugore kimwe mu kintu cyiza gihari umpaye uyu munsi ukambwira ngo ugende uhagarare igihugu ntabwo najya guhagarara igihugu ntibrosheje n'urugero ngiye nsekera abantu harimo ibishyimbo mu kanwa so ni nka Kristo rero ntabwo wambwira ngo njye guhagararira Kristo ndabizi ko habaho parufe ndabishoboye kuyigura umwenda mwiza amavuta meza makeup nziza nta n'umunsi n'umwe nzatanga ibintu bitari excellent imbere y'Imana ngo kubera icyo kintu runaka ushobora kuba warahisemo kwambara igitambaro no gukata imisatsi ngewe ariko ntabwo ari umuhamagaro wanjye I need to be smart mu buryo bwanjye kandi nkakomeza nk'abanjye ibyo rero bigora abantu badashaka kubaho kuko ntabwo mfite rero ntabyo kwiyoberanya nta kwiyoberanya ugasanga umuntu arajya mu isoko ati mushyiremo akatagaragara niba kubera iki kugira ngo batazampagarika ko bagashyizemo so ngero nimushyiremo akagaragara noneho kananezeze noneho ngahe n'utuvuta dushayininga so ntabwo nshaka kwigira uwo ntari we kuko Kristo wanjye ntabwo mwambaye ku umubiri uzabura ariko imbere ntabwo habura umutima agakiza kanjye cyangwa Kristo wanjye ari imbere muri njye inyuma hanjye rero ngomba kuhitaho kuko nirwo rusengero rw'Imana nkasa neza nkikunda nkakora siporo nkakora gym nk'ubu nsigaye nyina golf yajya kuri golf nkakina golf nkaruhura mu mutwe ikindi nuko hari ibintu abantu bishyiramo abakristo ngo indirimbo z'isi nyamara ko karimbo k'isi gashobora kugufasha mu rukundo ngenda zumva rwose n'uwo bigushije bimugushe ariko izo ndirimbo ivambura vanasohora indirimbo nkayumva social murasohora indirimbo nkayumva neringa basohora indirimbo nkayumva because I need to listen niyasimbamo ngomba kubyumva uyu munsi igihe umutware wanjye tuzabishyira ku mugaragaro ntabwo nzamuririmbira Zaburi ya 4 ya 92 na 1923 nzamuririmbira urukundo kuko n'urukundo rubaho ntabwo nzamubwira ngo mugabo wanjye nzakujyana mu ijuru ntabwo ari njye utwara umuntu mu ijuru ko nzamubwira mugabo wanjye nzagusohokana ku mazi ndodere hose rero tugomba kumenya yuko ntabwo turi abafungwa mu gakiza ngo kubera yuko ngo ujye sinakwicara n'abantu banywa inzoga niba data yinywa niba mama yinywa nzamusuzugure se ubwo se papa azambwira ngo mfungurira mbwira ngo mu izina rya Yesu no nintamwubaha nzaba nishe itegeko ry'Imana nzayimufungura ariko mu mutima wanjye mbibwire Kristo yuko wenda bishobora kureka icyo kintu kuko kimbangamiye ariko agakiza ko umuntu wari wese ushobora kuba dukurikiranye uzirinde kukabyigisha undi muntu kuko agakiza nakubwiye yuko ari ukuri kuba mu mutima w'umuntu n'Imana ari ukomoje ku bijyanye n'urukundo bihagaze bite biraryoshye ndetse ntabwo bibona njye n'amaso ndi kubibona ariko bibwira uteze amatwi biraryoshye urukundo ni rwiza kubera yuko nigize naba mu rukundo cyangwa se mu relationship irapfa nta muntu nifuriza gutandukana cyangwa kudivorsa n'ibintu bitari byiza nubwo byambayeho ariko ntawe nabyifuriza mfite imbaraga zibihagarika navuga ngo birangire kuri gihe kuko si ibintu byiza uzi kubaka ugasenya ntabwo ari shema tubwire nyuma yuko ibi byose bikubayeho umujyanye n'urukundo nyine ugira igihe nanone ntabwo ari byiza yuko uhita utaruka kuko iyo uvuye ku rugamba hari inkovu hari umunaniro navuga yuko rero nagize igihe cyo kubanza gutuza ngira igihe cyo kubanza gutuza ndamenya kuko iyo mutandukanye umwe akavuga ngo nuriya biteye nuriya yarabiteye tumera nka Adamu na Eva ariko muri mfinze amakosa yanjye nawe ashobora kubaza amakosa ye ariko ayanjye niyo mpa agaciro kugira ngo manze nyakosore hanyuma mbone kujya mu yindi nzira yandi mu nzira nziza y'urukundo kuko amahirwe y'urukundo sinayima Imana yampaye umutima mugari kandi ntabwo bigomba kugarukiraho ndi muri relationship inejeje kandi numva yuko hamwe n'Imana ndacyabisengera igihe cyo kubishyira hanze nticyari cyagera ariko numva yuko hari ahantu mpagaze ubamubwira iki muri akanya of course I love him because nibyo yumva and God bless him nta kinyarwanda oh yeah aracyumva turi kuri Radio Rwanda
ukumva usa n'unaniwe ukumva n'ibintu urimo wabivamo? yego bibaho, byarabaye Ferdinand, byarabaye kuko kuririmba burya uko natangiye numvaga kuririmba nyine ngomba kuririmba kuko nabihawe nkumva yuko ari biraho wandemye ariko hari igihe Imana ikunyuza mu bintu, ibyo bintu bikaba ari byo bikubera fondasiyo kuririmba n'ijwi uririmbishije ukumva ko ari ahantu bikora ku mutima. Rero buri muntu wese ajya acika intege, nanjye numvishije hari igihe numvaga umuziki wanakora kuri clavier ya piano nkaturika nkarira. Byarabaye kubera ko nanyuze mu buzima butoroshye, nanyuze mu buzima bugoye, ntago navuga ko byose byari byiza, ariko ndashima Imana aho ngeze uyu munsi. Nagize mu buzima bwo kuvugwa, nagize mu buzima bwo guca mu itangazamakuru mu bibi gusa, ngira mu urugero rwa relationship igwa, gupfusha, kubeshyerwa, reka mbyite gutyo, ariko ibihe bisobanura ikintu cyose. Ndashima Imana ko yasobanuye ibihe, kuko hari igihe si byiza ko iyo umuntu bamutera amabuye yisobanura. Niryo somo nakuyemo, kuko iyo nza kwisobanura mba narisobetse. Ariko uyu munsi narindiriye Imana, ndababara, ariko uyu munsi sinkibabara, ndanezerewe, kandi Imana yasobanuye ibihe, ndasobanutse. Ikintu cyitwa gusenga, gutekereza neza, ndetse no kutibura biragufasha, bikakujyana bikakugeza aho ugomba kugera, bikakubwira ngo cyagiye rwa rugendo rwari kugira ngo uyu munsi wakira. Kuko mu buzima bwanjye buri wa kane ku kazi wanjye nakira abantu mu kiganiro cyitwa Mvura Nkuvure, tukaganira, umuntu akambwira ati bura nari mfuye, reka nangiye kwiyahura, nkamubwira nti reka tujyane, yewe burya nanjye narasambanyijwe, nakoze ibi, ariko urwo rugendo rwose uyu munsi ntago nari kwiga kwicara ngo numve umuntu, ariko ibyo nanyuzemo muri urwo rugendo uyu munsi ndicara nkumva umuntu agakira. Niyo success yanjye kuri iyi si, nkavuga ngo wow. Hari n'umuntu ushobora kuba ariko twumva nawe yumva aremerewe n'umutima kubera ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo, nk'umuramyi, umuntu uri kutwumva we yabyitwaramo gute? Hari indirimbo narembye ivuga ngo hari igihe uba mu kibazo ugatekereza ko Imana yagutaye, ariko n'ubwita gutabarira muri cyo muzahuriraho cyari kukwicira yarahabaye. Hari igihe ushobora kuba uri kuba mu kibazo ukavuga uti se ngiye mu bantu Imana yumva nta nuko mbamo, kubera ko nyine birakaze. Ushobora kuba ugeze ahantu aka kanya uri kutwumvuka ufite inkono hariya watetsemo isume kugira ngo wereke abana ko watetse. Ushobora kuba uri hariya ubizi neza ko umugabo ari butaye akakwasa kagukubita. Ushobora kuba uri umugabo ubizi neza ko akanya aho wicaye umugore ari gusambana, reka mvuge ibiremereye. Ushobora kuba uri ahantu uri kuntegereza, uri umukobwa watewe inda wayiguteye yakwihakanye. Ushobora kuba uri ahantu wibwe, ubuzima ukumva ko burangiye. Bijya bibaho, Satani akakubwira turasebye, ariko icyo nakubwira cyo gusubiza, mubwire ngo nta kibazo, nubwo bino byose byabaye nahawe igishoro, kubera ko hari ufite ibyo wifuza uyu munsi, ariko uyu munsi ari munsi y'ubutaka. Ariko niba wabyutse bikemera, niba ugifite akuka kakibasha kuvuga ngo katuremo ibyiza, ihangane, komera. Iyakuremye irakuzi, niba iyakuremye itakuzi nta n'impamvu yuko gahongana nakumenya, nta n'impamvu yuko Radio Rwanda yakumenya, ariko niba wiringira ko iyakuremye kuzi n'ibyawe irabizi, kandi kuyizera cyane bituma ishobora kugukorera ibirenze ibyo wifuza n'ibyo utekereza. Komera, shikama, nta mvura idahita, nta nijoro ridacya. Ari washinze fondation Ndi Neza, ubundi igitekerezo cyaje gite? Igitekerezo cyaziye mu nkovu yo gupfusha umwana wanjye w'umukobwa witwaga Ineza. Amaze gupfa rero nari mfite byose, reka mvuge ngo byose kuko nta kintu nari mbuze. Nabuze umwana ariko ibintu byose bifatika nari mbifite. Noneho ndavuga imyenda nzayishyirahe, ibi bikoresho nzabishyirahe. Ntangira urugendo rwo kujya gusura abandi bagore, nsanga hari umugore ubura icyo yambika umwana. Nsanga hari umugore wari ufite igikombe cy'igikoma, aho umwana umwe ngo arigate n'undi arigate. Numva umutima wanjye urashenjaguritse. Shima Imana ko mu kibazo nagize havutsemo uwundi mutima uri kumpesha umugisha ku isaha ya none. Niyo mpamvu ntajya ncika intege. Narakubiswe muri uyu murimo, naratutswe, narabeshyewe, naravuzwe, ariko sinacitse intege kuko nzaho nakuye iyo fondasiyo. Yavuye mu rupfu rw'umwana wanjye, kereka nibagira urupfu rw'umwana wanjye kandi sinabigirwa. Rero nizo mbaraga zanjye zishobora gutuma uyu munsi Ndi Neza idashobora gupfa. Witwaga Ndi Neza, ariko tuza kuwita Ndi Neza aho twabonye ibipapuro byose bya fondasiyo turabikurikiza, dufite ofisi, tubona ibintu byose, and then Imana itangira kuduha umugisha.
birashoboka kubera ibitekerezo byiza byo gutekerereza abandi. Uyu munsi twavuye kuri duke ariko uyu munsi tugeze aho tuzenguruka igihugu yewe tukabona n'abafatanyabikorwa. Uyu mwaka ushize nagize amahirwe yo kubona abafatanyabikorwa njya mu ntara ebyiri, njya muri Kamonyi na Muhanga guhugura umugore, abagore 100 tukabahugura ukambwira se nshobora kuguha miliyoni wayikoresha iki? Ati ntabyo nzi, ariko ni byiza yuko abanza gahuguka. Twagiranye n'abimisi myiza 5 buri karere umugore agahuguka kavuga ati mbonye 100 nari byaza gutya. Ikintu kinshimisha mu buzima iyo mbonye umugore avuye ku rwego akagera ku rundi, Fedina ndishima. Iyo nje kugurira avoka nkasanga ejo wazanye inkeri, naza kugura ifu y'ubugari nkasanga ejo ufite n'indagara, ndishima, mba numva ngize success. Ariko wa mugore ukura nk'isabuni arambabaza, ariko gukura uzamuka nta kindi n'ugutyaza ubwenge kandi ukumva ko amahirwe yose y'ubuzima uyemerewe, hamwe no gusenga, hamwe na support y'igihugu. Ikindi biragoye kutera imbere mu gihugu udakunda igihugu. Wenda umuntu udukurikiranya byumve ngo hango bari barahiriwe nk'abahanzi bari kutwumva, ushobora kuvuga ngo hango twese turi bagahongayire twese ngo mwarahiriwe. Umva guhirwa kwacu aho byaturutse, twakunze Imana turayubaha ariko dukerekaho no gukunda igihugu. Iyo uyu munsi ntaba nkunda igihugu ntago igihugu cyampa ijambo, ariko ndemera nkagira amahirwe yo kwitabira, nkagira amahirwe yo kugira icyo nganiriza umunyarwanda kuri radio y'igihugu, kubera yuko umutima wanjye watojwe gukunda igihugu. Mbaye umuhanzi kuva ku myaka 12, uyu munsi ngize 35, ngeze ku kindi gika kivuga ngo noneho nararirimbye, nakoze ibitaramo, nasohoye album, n'ubu ziracyaza. Ariko se ibyo gusa no, uyu munsi ndejwe ry'abandi bagore, uyu munsi ndeka mbi cyomoro cy'umuntu babaye, uyu munsi reka ntera intambwe mu kubaka igihugu, nanjye nzamura idarapo ry'igihugu. Niba 2-3 bankunda bakanyemera bakanyumva, mfasha twiyubakira igihugu cyacu. Dusarize ku ndirimbo ukunda cyane. Yanjye yabi yavuga cyangwa yanjye yawe. Okay. Hari ni abantu ushaka kuririmba? Ayane kuko nkunda indirimbo y'abakatolike yitwa Nibuhoraho ari amahoro yawe, Nibuhoraho ari ibyishimo byawe, komeza inzira watangiye wicika intege, wahisemo neza Nyagasani muri kumwe. Niyo natura abantu bose mbifuriza umwaka mwiza, koze indirimbo ndazifite nziza, hari iri hanze yitwa Rendez-vous ariyo warahabaye, ariko niyo ndayikunda, ni indirimbo imba hafi, imba ku mutima. Vuba cyane muzatangira kunyumva mu ndirimbo za Eglise Catholique, aho nagiye nkora collabo n'abakatolike. Nkaririmba ni mu byumva rero tuzarushiriza gushima Imana. Hano idini rya mbere nasobanukiye ko ari urukundo, usengera muri Gatolika, usengera hose, Nyagasani muri kumwe, ntucike intege. Aline Gahongayire, urakoze cyane ko witabiriye ubutumire bwa Radio Rwanda kandi yamahirwe masa. Ego murakoze cyane namwe kuntumira no kungirira icyizere, kandi mukomeze mugwize ibyiza, muzagira n'umwaka mwiza. Murakoze cyane.